So ngo ngire amatungo mbu bakuyahirira, ariko ubu nizibyara bazaba bari kunywa amata bisuma. Ubwatsi ma buratoha. Mani kuhabuze ntawe warabuze pe. None se amakuru ya Keni yasigaye abaye ngo aradwaye? Yesu we, kutabimbwiye cyane. Yihangane nyine arakira, ariko pe umubwira ngo yarabuze. None se mama wawe, na mama wawe ararwaye? None se mu rugo bose bararwaye? Sha nyina ni ugusenga menshi tu barakira. Sawa. Veroni, umeze ute? Meze neza, nta kibazo. Noneho se ufite umutekano? Ah, umutekano se umwana ari no zuba. Ariko mu mutima uratuje? Nta miturize ntazi. Byagenze ute se? Umugabo wanjye yakomeje kuba igihato cyo gukwikira isuka mu kwa munani. Uvuze ngo iki? Utambwira yuko umuti naguhaye gutakoze. Umuti gwanjye ndaguhiringiye gwarakoze buriya. Ntabwo ikibazo ari umuti gwawe, ntabwo ikibazo ari umuti. Umuti gurakoraga, ariko yanagenda yanywa akabivubi. Uriya nawe wakomeje kumubera igihato. Ugomba gukora uburyo bwose uramworosha, muramworosha, muramworosha. None se agatuza. Wa mubyeyi we, umugabo yego baramworosha, none umugabo wasinze Uriya nawe wigira akisobaho akituma muri bote, nawe nzamwakire mu buriri? Ukakihorera kikagenda. Aha rimfashe ubu naho ageze. Urabikora. Naho ageze narekeyo naratere ndenda kunaga muri Mbese ubundi cyuma. Reka nkubwire, naza kumenya yuko wamuhaye umuti ntabwo azakuhitana. Kandi ahubwo nari ndi kugira ngo dushake ugundi dushimangire. Wa mugore we, ushaka kwihekura? Nashaka azapfa aho bigeze. Nta kindi ushaka Ubu ndamwaye ku kumuhekura? buryo nabura undi mugabo. Oya, icyo cyaha cyaba ari icyaha gikomeye cyane. Icyaha, ariko nkagira amahoro ku mutima. Wa mugore we, ushaka kugirira kuki? Njyewe Uzi Sakindi kaguceho yabaye umugore wa agasaza. kabiri ugenda kwigira. Sakindi Wabisigara. yabaye agasaza yewe, n'ibyo yakoraga mu isaha imwe ubu ni ukubikora mu masaha 3. Byumve ko angeze aha ndenda kumuruka. None se waguze na telefone? Narayiguze. Karame. Ii. Umeze ute chérie? Veroni, ngo ninde muri kuvugana? Nterekane nshakishirize. Wasanga atari wa muramu wa Sakindi uri kuvugana nawe. Umva, ihangane, navuye mu rugo. Umva, urambona, ndakwiha wese, ndakwiha wese, naje nizanye. Iyi ni umudamu twari duhuye. Wa mugore we. Ndakwiha wese, ndakwiha wese. Neza. Nta Mugira. kibazo, nta kibazo. Yego pe, nanjye ni uko ndawukundaga, Imana ikandusha. Nakunda. Sawa. Ii. Oya, ndanyaruka, ndanyaruka, ntondemera kantinza, ngiye kumwiyaka maze ngende. Yego, yego, yeee. Ahubwo uri gukomeza kumbwira nkumva urukumbuzi ruri kurushaho kumbana rwinshi. Rero ni Mumbabarire. uko. Ndaje, ndaje. Avuwe yakwica nk'izindi zose uzagukundana ukunda twari rubi telefone yanjye uko nyibagiwe narindi wana kubera numvise chéri wanjye ampamagaye. Imyaka maze nta mugore. Ko uri mugenzi wanjye koko. Oya. Wambwira umuntu muri kuvugana. Njyewe Uwo ni wa muramu wa Sakindi muri kuvugana. Umuntu Wasanga ibyanyu bitageze umuntu kure. twabaye inshuti tukagera aho dukoze biriya nkabiha umugabo wanjye, ntabwo ari weho umuntu nahishe. Uyu mugabo nubwo Uri inshuti uzi ko tubika n'amabanga. Uyu mugabo nawe uri kureba, uri kubyumva, subizi yuko atakigira umugore. Akakigira umugore. Yambajije ngo afite abashyitsi, ngo nzagende njye kumusura, ahubwo nenda jana na Sakindi. Muri uko kujyana na Sakindi abyuka yazambye yazambye yazambye. None si warajyana na Sakindi ukaba uri kumubwira ngo ndakwiha wese wese, uramwiha muri abo bashyitsi, biragenda Arangije gute? Ibiparura amashweza. Ah, wa mugore Ni amashweza, oya, ni amashweza, ni amashweza. Ni kwabaga ntesi nyabako nyabakazana. Ubu ibyo ntibyaje kumbwa, none yambwiye ngo nzaje kumuhitiramo. Ahubwo nko muri kino gihe umugore mwiza bamubonaga gute? None Aha, kwa wa nyitabaje mugore ngo we. nzamurebere. Ntabyo nzi, ibyo ngibyo murabiganiraho nyine nk'abantu muraba mwasuranye, ahubwo Ariko reka nawe mureke duhuriye ngende. mu nzira akaba yanyifuje guca akantu kabura inshuti yanje magara. None si Umugabo ibyo ntabwo wanyifuje ngo nabijamo, ibyo ntabwo mucagurire. nabijamo, ntabwo nabinjiriye. Ngo mbwire uko ndamubwira. Erega nshobora kukubwira ibyo mfite Nanga ku se mutima, ni muri nibyo. kunyikenga uze tugerane. Oya, Ni ukurya no kunywa. None se badutumiranye? Ni ukurya no kunywa. Oya, kangende, tuzaba turavugana nyine, ariko nyine Sawa, tuzavugana, ariko rero ni ugushaka ukuntu twakongera umuti rwose, none hari Wa kurara mugore na uri bote. ikigoryi utazihekura. Ibyo naguhaye biramaze, genda ibyo ngibyo nibyo bizakora. None siko ndi kubona n'ubundi ari kuryama amaguru akagahina yagarambura. Tugenda, tuzavugana, nzaza kugusura. Nta kibazo, kangenda wi ndahageze. Uwo mugore twatandukanye, ubu ndi kuza, ndi kuza, ndi kubanguka cyore kugenda, siko ngifite utuguru tuzima. Uzi ngo si ako kanya. Yego, sawa. Karame chéri, nahageze. Weho ugeze he? Banguka urahansanga. Ego, ndi no kumva twegeranye. Ngaho banguka. Jya mu bavuzi ba kinyarwanda bambwira yuko. Ubwo si niho urangwamo cyane, ngira kugwamo ngo arambura amaboko turebe. Kamera. Gute? Meze neza. Iminsi myinshi, twenga ukumbuye. Ni iminsi se ariko ari imyaka. Aka karabo uragashira. Aka? Eh. Nakubwira mu kanya, nakubwira mu kanya aho ndagushyira. Wabuze, bimeze bite? Kubuka ura ntabwo ari cyane nkawe. Ubundi dore aka karabo ahantu bagashira. Kano karekare bagashira mu mahanga. Kano gatoya bagashira. Uzi ikintu bisobanuye? Ikintu bisobanuye? Ushobora kutikiriza. Uzi icyo bisobanuye? Oya. Bisobanura urukundo ngukunda. Uka. Uze ukaba nka gutya. Ubu urankundaga, nkundiraga. Si nyine ukabura uri mwiza, urumva? Ndi mwiza hese? Uteye hose. Amahoro masa. Meze neza. Ahubwo nagiriye nje kukureba. Amakuru y'iminsi? Cyane neza, twicarire hano, twicare hano. Nagiriye nje kukureba, ahubwo ubu nari nkutuye utareba. Icare hano gutya, icare hano. Ubu nagiriye nje kukureba. Ingo. Meze ute se chérie? Meze neza. Urakomeye? Yego. Gusa. Gusa nari nkukumbuye, iminsi yari ibaye myinshi. Nkeneye nkukumbe, ndavuga kanze nkurebe. Nanjye rero ntiwareba, maze iminsi ndimo kugutekereza cyane, numva ntameze neza, mfite amatsiko yo kukubona. Gusa icyambabaje ni kimwe. Ababajwe n'iki? Phone yawe maze iminsi ntayibona, isa nk'idahari. Telefone yanjye irahari. Najya nayihamagara kenshi ikagenda isimbuka, isimbuka, isimbuka. Irahari, ni uko nawe nagendanye nayisize mu rugo. Umeze neza ariko? Umeze neza, urebeye inyuma nta kibazo. Nawe urebeye imbere urukumbuzi rwari rumwe. Reka nkubwire rero, ntabwo ariho gusa rwari rwishe, nanjye rwari rumereye nabi. Ndahira. Rwari rumereye nabi kubera ko iminsi yabaye myinshi. Ntirugabanyuke. Ariko uru rusa nkaho rugabanyutse. Ndabizi, ntabwo rwahita rushira, ariko rugabanyuke. Sha, uko biri, rero hari ikintu nshaka kugira ngo ngusabe, nibuza wenda rugabanyukemo gakeya. Ni igiki? Kugira ngo turebane. Ureba byonyine? Urebe. Burya Byibuze. sikari bwo nari nicaye neza. Gusa wari wicaye neza, ariko nanjye nshaka kureba mu maso yawe. Gusa urambona, urumperekeje. Shyira indanzi. Nizo umbonye. Shyira intoki zawe mu kiganza cyanjye. Gusa ndagukunda. Shariko, ku nkunda ubimbwira buri munsi. Oya, uzi ubwo nijye ndi kukubesha? Reba hano, ariko ubwo nijye ndi kukubesha? Si ubwo warebye hano ndi kukubesha? Ntabwo ndi kukubesha. Narose ndi kuririmba ngo urukundo ni indwara, ngo kandi ngo itavuye yakwica nk'izindi zose, nawe urabizi. Urukundo se warurwara? Eh? Urukundo Ubu cyakora warurwara? ukuntu bimeze ntanakubona. Wumva ngo ntabwo kuri telefone nari ntameze nk'uri kurira. Ikibazo kugira ngo umuntu umugabariye ntabwo ari ikibazo. Warize se? Mwami. Reka. Hari akantu rero nteganya nza kujyana ahantu ukumva. Ndi kumva. Akantu urakazi? Urakoze. Nawe urakoze. Harye. Eh? Harye. Gate. Ndanze. Rero ukagira ute? Mu burenganzira. Eh? Mu burenganzira. Banza urebe hano turebe. Gusa hano turebe. Banza mu burenganzira. Gusa hano turebe. Yarangije. Reka turebe. Ntawe ugira isoni cyane. Reka turebe. Ngaho karya. Ngaho guhaye, ngaho karya. Sha, isoni ryakwishe. Uri kungirira isoni? Nyine rya turebe ukuntu urya. Sha, warya. Ayicara neza urya turebe. Mama we. Ubona akanyamanuko wakarya? Eh. Yego. Urakoze. Uzi ko uri kurya akari njye uhaga? Uzi iki? Uzi. Wewe uri kurya njye ngahaga. Reka. Uri kuruma ukagira ni njye uruma. Sha, umva, Imana yakuremye neza kabisa. Yego. Harya twavuze byinshi, harya witwa nde? Veronica. Witwa Veronica. Njye nitwa Rudanga. Yego. Ngaho karya nguhe n'akandi. Ubu nta muntu uguha rimwe. Wari ubizi? Nta muntu uguha rimwe. Kuko niyo imvura iguye rimwe iba ikirimbuzi. Reka da. Cyangwa ngo ugende ugatwaye ukarugeza ugiye. Ntabwo nazana kamwe. Ko ndumva ngiye guhaga. Nzana telefone igufashe. Kakoze? Nakwikorera. Hari umwanya turaganira, mbwira ikintu wifuza. Amafaranga ndayafite, ibiryo birahari, sibyo? Mbwira ikintu wifuza. Nifuza? Amahoro. Amahoro. Yego. Amahoro dufatanyije tuzayabona, sibyo? Nuko se. Uriya muhungu kugira umutemeri wabikuye kuki? Ni impamvu mbikubwira, ni iyi ngiyi. Nuko igihe cyose ngo tekereza, kandi nagusezeranyije ko nzakomeza kugukunda, kandi akenshi nkumva uzaba nyina w'abana banjye. Ntacyo bitwaye, ndetse ndabikwemerera, rwo nigeze mbihakana. Gusa niyo mpamvu nshyira imbaraga cyane mu kubaka inzu, dore ko inageze kure. Bigeze he? Ndi kugerageza. Ariko hari ikintu nsezeranyije kimwe wambwiye aho duherukiye guhura, kandi ndumva nta kuri Rwanda kikubwira nawe wacibuka. Cyo kugura amabati? Ni so ntubyibuka? Ahari se ubushobozi warambwiye rukubona bizashoboka se? Amafaranga azi ni ikibazo. Ndabizi se. Amafaranga y'amabati nge arahari, nubona igihe cyo gusakara kigeze uzambwire nyazane usakare. Nyine nararyamye mbura amahoro, mbuze amahoro rero ndagutekereza, ukumva? Ngutekereje ndavuga ngiye kwizira byangora, kandi ntabwo umuntu atuma kuri telefone se nakwandika urupapuro abandi barusoma, urumva? Mpitamo rero umuriya muhungu wanjye, ndavuga nti genda ibanga ngutumye ugenda urimire ku buryo urarifungura ugeze aho ngutumye. Siyatumutse ko namubwiye? Siyatumutse neza? Nicyo cyatumye rero nanjye nkubwiye mvuga ariya magambo kugira ngo kuri umunsi duhure twiganire imbona nkubona. Mbese nyine naka gatunda uba uri kukarya, sibyo? Kuko ngiye kuri isi tuwe n'amamiliyoni menshi y'abakobwa, iyo udahari mba mbona isi nkaho idahari. Ubwo mbese iyo nkubonye cyangwa nkumva ijwi ryawe numva umutima utuje. None se wibukaga yuko nubatse? Ngaho nyumviye ngaho urubatse. Ubu se nubwo wubatse umugabo yaragukorera ibi ngibi wabera kugisha ukuri? Kubinkorera nuko ashaje, ariko ntako atari yaragize. Aguha umwanya kangahe mu mwaka? Nduzi ko mu kwezi ntibyashoboka. 3 na 4. Mu mwaka 3. Umwaka ugira ibihembwe bingahe? 4. Mu bihembwe 4 ukabona n'umugabo 4. Ubwo ni 3. Ese ubwo uko mbona kibazo kiba gihari? Ese ko ari uwo mu ba mbere? Ni uwo mu ba mbere. Ni uwo mu ba mbere, ntabwo namurenganya. Kandi noneho urukundo rwinshi yari yarusize ku mugore we wa mbere. Ubwo rero nta kibazo kabisa. Umeze utese? Amakuru si mwana. Ni fresh. Umeze neza? Nta kibazo? Umeze fresh nta kibazo. Uvuye hehe se? Uvuye no hirya mu rugo. Ko ndi kubona wagira ngo uvuye hirya mu bisagara. Oya da. None siko ndi kubona wakenyeye guca ibintu binini wagira ngo biri kunagana. Ntacyo bitwaye bino. Ago ni amasarisi. Ntaribi, ntacyo bitwaye bino. Kikenyeye neza kitavamo. Ariko uzi ko babimbwiye nkabiyoberwa mwa, nanga kubyemera. Bakubwiye ngo iki? Bambwiye ko ubaga mu rukundo. Oh, urukundo. Barabimbwiye ndabyanga nanga kubyemera. None ubu ndabyemera, ariko ufite igikorwa cyiza sha. Wakibonye? Igikorwa cyanjye rero kimeze neza. Igikorwa cyiza we. Y'abantu kiri gucina kabisa. Yaba two tuguru. Yo, oh my God. None se Icare ku ruhande si nta kibazo, ndicara ku ruhande. Icare ku ruhande si nta ndamukoraho. Icare uko umurebamo. Umuntu bita Kagembe uramuzi? Kagembe ndamuzi kuko namuhaye ikiraka. Uriya rero amabuye arayamaze. Arayamaze. Arayamaze amabuye yo mu kibanza cyawe arayamaze. Chérie. Uriya muhungu Kagembe ni igisambo. Wamuhaye ikiraka ariko ni igisambo. Ariko simbwa nahaye akazi nkabona iri kwica n'inda. Ibi bintu njyewe narabibanzwe none ha. Ni igisambo. Ubundi yamufashe ari kwirira ijumba. Dame nka tata. None sha, yewe data we. Ihorere mwana. Ni birebire ibye. None ubwo amabuye ganje isigaje yanagaye. Nyine iyo yarayajyanaga akayagurisha abandi, yarakubeshe ngo afite ikinombe cy'amabuye. Yego, Bakubwiye. Uragifite. Nta kinombe afite. Uriya muhungu ni indyarya, ni indyarya. Ni wabo njyewe rero nta nubwo mazi. Ni indyarya mbi. Arye wabone. Ntabwo mazi nanjye iwabo nyine, usibye ko duhuraga gutya ku gasima. Umva, amafaranga ganje gashiriye, chérie. Ni igisambo. Ahubwo nindi kukubwira. Nusi wakimfatiye wenda kigikoreye kigajanye nanga n'abandi barimo ukagifata. Naramubujije yo, none sinenda. Ukagifata ariko ukabwira n'abantu ugatabaza. Namupfurikamo igiti si kugira ngo abyemere. Naramubwiye. Waramubwiye akaza. Naramubwiye nyine aranga. Sinanamufasha aryikoreye. Ubu rero nawe ndi kumva ujya ngo ugiye kunkura muri mood y'urukundo narindimo, ubu narindi kumva ntagiye kwinjira mu rukundo. Ahubwo ikomereza nyina chérie wawe, reka mbe nigende. Biramenye uzamufate, uzamufate. Nimufata uzahemba ngahe? Nzaguhemba ko uzaba ushaka kose. Wari Nzaguhemba. wavuze ngo afite ikinombe cy'amabuye. Nose nari mbizi. None se wamuhaye kirakutabizi? Sawa rero, ugende na nyine bikurikirana. Ngaho amafaranga yanjye gashiriye rero, ubwo naratereje, wumvishe? Ese watereje umuntu muhuriye mu muhanda gusa? None isi ko nabonaga afite ibintu by'ibipinya bya hano, afite n'ibisongo n'imitarimba byose, nkora ni umuntu ushoboye akazi, ni kubyirwa n'iki ko nta kazi ashoboye? Nta n'umuntu wamukurangiye uhura n'umuntu ngo ngende umumenye. Nabonaga afite akazi, afite ibipinya, afite n'imbaraga. Abayedesi iyo bo iyo bagiye Ariko ku ndege chérie, ntibagenda bafite ibikoresho. Byihorere, nta kibazo. N'ubundi nubwo yakwanga nta kibazo, natereza n'abandi. Kugira nawe kujugunyira inyuma. Chérie. Cyangwa Ntabwo naza mba uwa kabiri ngo n'ubundi mbe nk'uwa mbere, kuko twinshi twajyanye n'uwa mbere. Niyo mpamvu ngewe rero ibyo utabona sibyo, iwanjye ho ni buri munsi. None se? Ugize agahinda ubaye iki? Ni ukuri kuvuga ngo iwawe ni buri munsi, kandi uzi yuko mfite abana nasezeranye kuzarera mbibagize urupfu rwa nyina. None se ntakunda nkanga abana? Ariko ukabikorera iyo tutari kumwe mu rugo. Njye nta kibazo. Nyine uvuze mu rugo numva kuva aho ndi nkaje ahandi. Uvuze mu rugo. Oya, utumva ko kandi ahubwo dushaka kugira ngo Sakindi atazamenya n'ibyo ari byo. Nanjye nibyo nshaka. Sakindi atazamenya ibyo ari byo. Ni wowe ukeneye umunyu, ni wowe ukeneye amavuta, ni wowe icyo ukeneye ukampamagara. Wakenera kujya ahantu ukantelefona kuri telefone wifite, nkazana akamoto tugahita tugenda, sibyo? Ubundi ukagaruka kare, ukajya mu bana, ugatunganya gahunda zo mu rugo zose ku buryo umugabo atazamenya ibyabaye, sibyo? Nakubwira ni ngwiki? Gutekera abana. Njya gutekera abana. Kangwira. Tunyure hano mu bishyimbo. Banyura mu kayira. Aha duce hano. Uzi ko dushobora kunyura hano tuhura na Sakindi cyangwa n'abo bakobwa bawe. Bavuye gutashya.